tuvugisha ariko ngiye kuvuga ati barashakundo ibyo yaba yakoze byose eh ingaruka zaza kumugiraho zose nakunze yuko afite authority ya burenje nkubwiza nkundi umugabo nta champagne nyamagabe haja ni nyamagabe ni nyamagabe nyamagabe oya ndavuga kubisoma ni nyamagabe ni nyamagabe we ni nyamagabe tugiye nyamagabe okay ubwa karere ka nyamagabe sabaye ya kuko kwita ibyo hakubi ega ngere bajya gucapa mu byamakuru ari ibintu byiza ya biryo hakubi uze ko n'umuntu yirukangana urukamera umusozo mugite ndagupika Areka rero ngire nguhe ikaze we turi kumwe nizera kukomeje kugenda ugubwa neza rero ibyo uri gukora byose ibintu bimeze neza kwirinda ikinyagwa nicyo kintu dusigaye tuvuga buri gitondo n'ahandi hose nicyo babavuga kuko kiba kizengereje isi kizengereje abantu kituvanamo abantu kiryamisha abandi bakaba ryamye ubwo ntibitabira umurimo kigora abantu mbese mu buryo bwa ribwo bwose nugaraga no kugitinya ubwabyo ugasanga abantu bafite ubwoba ugasanga ibibazo ni ibibazo pe binatuma kenshi abantu bafata ibyemezo bidakwiriye rimwe na rimwe ugasanga umuntu afashe icyemezo cy'ukwirwa yihishe ntakore kandi wenda yagakoze kareho ko bo mu rugo byagenda hakaba n'abandi mbese babiprofitiramo ugasanga barakora ibidawitse ngo ni ikinyagwa ni ikinyagwa ngibyo rero tuba tugomba gufata ingamba uko byagenda kose tukubahiriza ingamba ziba zashyizweho n'ubuyobozi natwe tukiyongera izindi zo kugira ngo tubashe guhangana nacyo byanyabyo nk'uko bikwiriye kabisa hanyuma rero hari byinshi cyane tuba tugenda tuganira byinshi babivugwa hirya no hino nibyo tugenda twungurana nayo ibitekerezo Nahoze mbona akarere ka Nyamagabe kavuguruza gitifu ko byemezo yari yafashe ubwo sinzi uburyo yari yabifashemo nawe aho yari yakuye ububasha n'ubushobozi bwo gufata ibyemezo nabonye akarere rwose kavuga ati wapi kabisa ibyo yakoze ntago yifite ububasha n'ahantu hagiye hatandukanye twagiye tubona abaturage bavuga bati twe twagiye kubona tubona dushyizwe muri guma mu rugo twabonye dushyizwe muri guma mu rugo ariko twasoma ibyemezo by'inama ya ministre tugasanga ntacyo batuvugaho ngiye kuba urugero nko ku munsi wejo twumvaga abaturage bavuga ati inyarusange bwo ni muri muhanga bavuga bati aha hantu hari uduce tugenda dushyirwa muri guma mu rugo n'abagitifu kandi inama ya ministre itara dushyize muri guma mu rugo aha ndavuga ati gitifu wenda nawe wakorana bashyizeho ko hano tuzajya ducuruza guhera saa tatu za mu gitondo kugera saa sita wenda tugataha bitandukanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ukumva ngo imuhanga muri gare ya muhanga gare iri muri guma mu rugo ntawe kuvuga ko itagendwa abantu bavuga ati ko katubire ku nawe ku byemezo by'inama y'abaminisitiri ugasanga ntabwo wabibonye nyamara ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ari byo bifatirwamo imyanzuro ari nayishyikirizwa rubanda hano nahoze nsoma ngibyo muri Nyamagabe areka misomo uko byakabaye kuko bifite uko byanditse kabisa biba byanditswe n'ubuyobozi kuko umurenge n'urwego rw'ubuyobozi bagira bati intara y'amajyepfo akarere ka Nyamagabe umurenge wa Gatare itangazo ubuyobozi bw'umurenge wa Gatare buramenyesha abaturage bose ko nyuma yo kubona ko ubwandu bwa COVID-19 bukomeje kwiyongera cyane cyane mu kagari ka Gatare hafashwe imyanzuro ikurikira kandi igomba gushyirwa mu bikorwa kuva kwa gatatu tariki ya kane z'ukwezi kwa munani kugeza tariki ya 14 z'ukwezi kwa munani 2021 akagari ka Gatare gashyizwe muri guma mu rugo n'amagambo yanditse bakagira ati ingamba zikurikira zigomba kubahirizwa kuva kwa gatatu tariki ya kane z'ukwezi kwa munani 2021 kugera ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa munani 2021 a ingendo ziva cyangwa zinjira mu kagari ka Gatare zirabujijwe b abaturage b'akagari ka Gatare barasabwa kuguma mu rugo c imodoka moto n'amagare ntibyemerewe gutwara abagenzi mu kagari ka Gatare d abaturage bose barasabwa gukorera mu rugo e sako na kote gab birafunze
abakozi babo barasabwa gukorera mu mwaramutse ariko iyo tangazo ribonye nko masaha 9 iyo Twitter yamagana kuko birafatanya birafatanya urayifungura ribonye nka saa 9 mereye kwitangazo gize ubwo nacyakomeza ngeze kuri fa abakozi b'ikigo ngororamuco cya Nyamagara NRC Gatare bazakomeza kwitabira akazi mu kigo bitwararika mu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ga serivisi ku kagari ka Gatare no ku biro by'umurenge wa Gatare zizatangwa hifashishwa ikoranabuhanga telefone cyangwa mudasobwa ha abakozi b'akagari n'umurenge barakomeza gukora bafatanya n'inzego z'umutekano n'izindi nzego zose mu kugenzura uberezwa ry'amabwiriza I amaduka restora boutique n'izindi z'ubucuruzi birafunze ji ubwo ni eja utubari tuzakomeza gufunga ameze shatse ntibarikira naho ariko mabwiriza yakomeza hanawe yashyize irenga yobora ariko imirimo izakomeza hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ni a amashuri y'incuke n'abanza azakomeza gukora ba abasoromyi b'icyayi n'imodoka zijyana icyayi ku ruganda rwa Mushubi abaturage bose barasabwa gukomeza kwitwararika ibikurikira icya mbere kwambara neza agapfukamunwa buri gihe aho ndagushyigikiye gukaraba intoki kenshi n'amazi meza n'isabune yego guhana intera igihe turi mu bantu benshi cyangwa mu nzira abarwayi bose barasabwa gukomeza kuguma mu rugo kugeza igihe bakorewe isuzuma rya kabiri ryemeza ko bakize ufite ikimenyetso kimwe muri ibi azafashwe kujya kwivurira asuzumwe ibicurane inkorora kuribwa umutwe gucika intege kugira umuriro umuturage uzagira ikibazo yakwiyambaza ubuyobozi bumwegereye bukamufasha bikoreye Gatare tariki ya 3 z'ukwezi kwa 2021 ndagije Imana Gustave umunyamabanga nshingwe ku rwego murenge wa Gatare ashyiraho umukono na kashi yusasa bari tagatuye nje yibona iyi tweet ya Nyamagabe bavuga ngo ubuyobozi bwa karere ka Nyamagabe haje ni Nyamagabe ni Nyamagabe Nyamagabe oya ndavuga kubisoma ni Nyamagabe ni Nyamagabe oya ni Nyamagabe tugiye Nyamagabe okay bwa karere ka Nyamagabe burasaba abantu bose kudaha agaciro itangazo kuko uwafashe umwanzuro nta bubasha abifitiye urumva abaturage bakagari ka Gatare barakomeza gukora ibikorwa byabo bya buri munsi bubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid asanzwe amabwiriza asanzwe yo kwirinda covid-19 ariko ibikanyusa uretse nkwibutsa gato sinzi njyewe uko mbyumva nzi ko iki cyemezo kitafatwa n'umuyobozi w'umurenge atagishije inyama bamukuriye buretse gato ariko n'abamukuriye nabo iki cyemezo ntabwo bagifata batagishije inama ababakuriye nabo bakuriye bandi nabo bakagishije inama ababakuriye kurushaho no kuvuga ko iki ni cyemezo cyasohorwa na primature kandi nabwo ahandi twabonye ni ministere y'ubutegetsi bw'igihugu ibitangaza ariko burya nayo iba yagishije inama urwego rubakuri iki ngo tujye tubona ati ministere y'ubutegetsi bw'igihugu aramenyesha ko wenda imirenge ni igiye muri guma mu rugo ariko burya bafite aho yabikuye ariko rero uyu muyobozi w'umurenge cyo kuze ni igitangaza yanditse neza itangazo rye muri make icyo nakunze muri we authority is very authoritative. Yes. Unje nabiko. Ubundi usomye uko abikora ni formule neza y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Ariko se ura yabikoze wenyine ntago bishoboka. Agomba kwericanye na njyanama. Icyakabiri ubundi. Bamuha raporo inzego z'ubuvuzi mu kagari ka Gatare zimuha raporo yagenderaho ubuvuzi kugira ngo afate ibyemezo ibi bikangibutse icyemezo cyafashwe na gitifu nanone habuze abagore bo mu murenge wa Bwishyura kongera kujya mu kabari urabyibuka ndabyibuka umugore wo muri Bwishyura wemerewe kujya mu kabari birengeje saa 12 icyo gihe nabwo abantu bose gitifu ingera bikuraye uzi ko twe twabizagiye ibintu birasara gitifu ako kanya nawe baramuvuguruza cyane ariko nanone ngiye inyuma mu marido inyuma y'amarido
icyo gihe amakuru namenye nuko bari babiganiriyeho na njyana bamenyesha n'ubuyobozi bakuru bavuga ati mufate icyemezo kubera ubusinzi bw'abagore bo mu murenge wa bwishyura banywera kwa wibuke ko yavuze yapoyese na kabari ati muri ako kabari musogire ku gakangagira amasaha 12 turavuga tukise nihehe byanditse kubuza umugore kujya mu kabari ariko na gitifu yungu nanone yongiye kubikora nayo ni gitangara ariko ngiye cyo nakundi yu gitifu nanone bisubira arabivuga afite authority icyo kintu ariko siwe gusa ndikubona nahanda abaturage batanye kutubwira nahanda abayobozi babagiye bashyira muri guma mu rugo hano umuntu aravuga ati mwaramutse natwe meya wa Ngororero yashyize guma mu rugo umurenge wa Ngororero ndetse n'insengero arazihagarika kandi ntabyo inama y'imitwe twumvise ivuga none nakagari kwa Rwamamara yagashyize muri guma mu rugo oya reka dushaka umuturage umwe tubiganire ubwo dushaka kuyingororero ariko nugeze kumva indirimbo nya kugenda Mirani Rwema ngo gitifu mu kagara arafata icyemezo njyanamira yubuye none se gitifu kabana nabo bayishyiraho nabi yanga kubi umva ngewe ndikuyoberwa ahantu gitifu avana imbaraga ariko aba no muturage w'ingororero Bino wingororero. Konve nta muntu n'umwe dushaka kuri telefone mutwihanganire ntago turatanga iryo tangazo. Nta tangazo turatanga kuri foni. Urumva neza. Kandi ni mu ndakaza ndababoroka. Na kirehe bose turabashyiraho. Bafunze amasoko. Ese meya muzungu arabizi gusitsi yo yafunze ariko ashobora gufunga isoko byo birashoboka ashobora gufata icyemezo bitewe n'impamvu uya mu karere bashobora kuba abantu bafite uburenge inka zifite uburenge hari ibindi bintu bidasanzwe na bijyanye na covid buriya meya yafata icyemezo ati isoko ndarifunze amaze inzego z'ubuzima bimenyesha abamukuriye ashobora kubifata uko ntiyajya kubwira abaturage inzego zikabera izo zibitanga siwe ndumva atari oya mu karere byo iyo kamaze babonye ibintu runaka bashobora kumenyesha inzego kuvuga ati isoko tubaye turifunze batere na gitifu tumureka hafunge oya gitifu kwa yaruko bimeze ko nawe ni nawe n'umuyobozi ariko gitifu yanditse itangazo n'icyo kibazo ariko hari aho bashobora kuvuga ati tubaye turifunze bitanamenyeshe bitandukwe mu itangazo rikabibwiriza kuko nahandi rero tuvuge nk'ahantu muri bavuga ngo amabwiriza y'inyongera mu murenge wa Mukarange muri gahunda ya guma mu rugo y'inyongera amasaha yo guhaha ku baturage ni kuva mu gitondo kugeza saa sita amasaha yo gukora kuri serivisi z'ingenzi kuva mu gitondo kugeza saa sita z'ingenzi muri Mukarange amaduka amasoko acuruza ibyo kurya bakora kuva mu gitondo kugera saa sita uhamagaye abashije kwita guma ku murongo cyangwa kupe uyu muntu yanze kwiteranya cyangwa aracyaryamye reka turazinduka ashaka kuvuga ati bape ariko nshobora no guhindura ijwi rya hano agasora nk'agahinja nijya hano ubu ntabuze ntabishatse ndabikora mugire nk'akabebe harya bika ubigenza gute ke uhamagaye habashije umuntu aravuze ati uwo muyobozi wa Nyamagabe muri Nyamagabe ndamwemeye nanjye namwe ni umunyakuri kuko ahenshi birakorwa nuko badasohora itangazo ubu se muhanga kuva saa sita ko bafunga haraho biri mu myanzuro ariko ngiye umuyobozi namwemeye ikintu cya mbere ni kimwe yafashe icyemezo nk'umuyobozi ibindi byose aze kubyirengera ariko none se niba mukuraho buri araba akiri umuyobozi oya ariko ikintu yafashe his authority yagaragaje icyo kintu ariko kukimutajya mukemera authority uziko baramukuraho oya bana ahubwo uyu muyobozi ngewe wamuzamura oya sinamuzamura ariko namugira inama ariko rwose ibintu yakoze niba abona abaturage be bari mu kaga niba yakihimbiye oya ariko none se niwe rwego rusesengura ibijyanye na covid hari inzego zishinzwe kubisesengura reka muri ino minsi akazi abantu bose bakageze covid wasanga aribyo bari mu kuganira uri mu bice ariko usaba nyari akandi kazi gakorwa ni ingamba kusekeza ubona ko ngize ngarimo kwimenyereza umwanya mu zindi nzego
ariko ubonaga twabona gitifu yuguyu ariko uyuguyu cyangwa tuvugisha meya wanyamaga twamuvugisha meya wanyamaga reka ndebe niba tubona kwanza nimero ya gitifu turi no muri gitifu ariko ngi gitifu ariko hariya fa ko tuvugisha ariko ngiye kuhagatabara barashakundo ibyo yaba yakoze byose eh ingaruka zaza byaza kumugiraho zose nakunze yuko afite authority ya bure ngiye nkubwiza nkundi umugabo ntacyo mpaye uyu gitifu namwemeye ngiye ntago namwemeye uranga kumwemerera iki yakoze bitari mu bubasha bwe ntago biri mu bubasha bwe John Munesa yakoze bitari mu bubasha bwe ariko iki mwemere ikiza ndashaka usomye neza ari amatangazo ye eh Ni copy paste yinama ibyemezo byinama abaministri ameza hari umuntu ugeze kutuyobora ahantu eh kandi na waruhari eh twamwitaga memorandum yahoraga yandika ariko umuntu witwa Clarisse araho Clarisse wacu niwe mugeni niwe mugeni arahameze neza ari he abari mu mugi ari mu byashara kabisa Hayo karari wagiye ugaruka ukatubwira uko ibintu uwiteka bigeje twabanye nabi c'est ça simbyumva mugaga voilà Clarisse nawe met de sauver trop buri Clarisse Clarisse araje atari ku memorandum uramwibuka memorandum eh ndamwibuka ndibuka umunsi wa mbere nageze mu itangaza makuru ari mu bantu bamvugishije memorandum Clarisse na Regis na Nita Clarisse arambye ati se uri shaka uyu munsi azajya guhemba wowe Clarisse ko nuko harundi ruhande rwe rubi ntazi yaratangiye guca abantu nege kandi batarasezera niryo jambo cyambwe yaje uri shaka uyu munsi azajya guhemba wowe ariko ranyumvira ko kandi wese yari yarahebeye Yesu yaturiya Clarisse uzo karimo abantu ushaka waraci intege oya ntazo yabaciye ko bakirimo ariko nabaye inzobe cyane ntabwo ari taro karimo no gutwika abantu la ni hatari kabisa cyangwa ni shati namba ya bivanze nayo ariko nge ndi kubona ahantu heshe bafite ibyemezo bagiye biyongera oya uko biri kose gitifu wenda nuko ari we wabaye inyangamugayo turumvikana ndashaka kunyumva kuri ako ka gitifu nuko yabaye inyangamugayo bazu ti gute abandi bose barabikora ntibikire ku mugaragaro sinzi nyakubaho ministre utetse kugiye gusinzi niba abyumva nahoze mwandikira ko tumushaka ariko kuva kare nawe ntabwo yakunze kuboneka cyane ariko wenda biboneke ariko uko biri kose no mu isaka biratwemereye twamuvugisha ariko icyo mvuga ngiki nuko ni gitifu ba inyangamugayo abandi bose barimo barabikora kuko ngo udufunguye umurongo batubwire wabo amabwiriza y'inyongera yiyongereho wumve cyane gitifu kuko avuze ati noneho twebwe reka tubikore ku mugaragaro abantu babyumva sibyo kuko icyo muri muhanga cyo ugare ngo iri muri guma mu rugo ninde wishyizemo ariko nibyo se tubaze umusore wacu uri imuhanga twete tunamubaza gakanya ariko nabonye n'abaturage batinya rusange aha naha hari ibyemezo bihambaye bihari ninde wagiye bashyira muri guma mu rugo sasa rero ibi bintu dukwiriye kubiha umurongo bakwiriye kubiha umurongo ko bigira umurongo ntibiye akaduruvayo kuko buri muntu ashobora gufata ibyemezo akavuga ati ngiye umudugudu wanjye ndawushyira muri guma mu rugo icyo kazi iri tangazo ryanyisha narisomye ndaturika ndaseka saa cyenda umudamu arashiduka ati biti ntimbonye itangazo ushobora kutubwira uko bihagaze aho ngaho iwanyu nawe niba koko hari ingamba z'inyongera paritikirie aho utuye ingamba z'inyongera abo tumaze kumenya ubu ngubu tushaka mugenzi wacu uri imuhanga uyu nguyu akaba avuga ati ibyo gitifu yakoze ntagi ndabyemera ega alo ikibazo waramutse neza uri nduherereye hehe bimeze bite wanyu ntago nivuga izina ngaho da ariko nge icyo nshaka kubabwira abantu babohereza ubutumwa bugufi bababwira uko biba bimeze mujye mubitondera kubahamagara kuko hari igihe mubashyira mu kaga hamwe n'abayobozi kandi abari ibanga baba none se tuba twavuze amazina yabo icya kabiri oya kubahamagara amajwi yabo arumvikana kuri radiyo ariko rero ubu nawe ntibarimo kukumva ntabwo nivuze izina ariko ijwi barari
ijwi bararize niyo niyo baryumva ariko nta kibi mvuze ariko nabandi nta kibi bavuze ariko abandi bavuze kibi kuvuga ati badushize muri guma mu rugo bidakwiriye icyo ni kibi ariko hari igihe ushobora kumuhamagara abari umuntu ugenda n'abayobozi cyane hanini wenda nk'uwo mwahamagara agasanga ari kumwe n'umuyobozi akaba ari we umutwaje ibitabo akaba ari umutwaje ibitabo ubwo surumva yakongera kuguha makuru amayinga ariko noneho hari icyo tujye dukora ujye mwitonda kubahamagara rwose ndabibasabye amayinga ntabwo aradukanze ubwo nta kuzongera kubahamagara araturangije mu murenge wa Rukara naho buretse gato hano hari ugira ati mama site play uga kavuga ati morning radio 1 ati na hano mu murenge wa Rukara mu karere ka Kayonza ibyemezo birahari nuko amaduka yose urumva ebe ati nuko ibyemezo bihari ati nuko amaduka yose afunga saa sita utitaye ko yaba acuruza ibiribwa murakoze ala Hello. Yes. Ha, hano muri Gisagara. Gabanya volume yawe. Umurenge wa Kibirizi. Igira kure ya radio yawe nshuti yanjye. Eh, nayigiye. Okay. Aha. Mu murenge wa Kibirizi. Oh. Okay, done it maze mu cyumweru. Ntabwo muri bo babo ntimuri mu mirenge se uwo murenge nturi mwigomba kuba iri mu muri lockdown. Oya nta urimo. Ntabwo uri muri yatangajwe. Oya. Mwibazemo icyumweru. Mazemo icyumweru saa sita tuba abacuruzi baba bakinze. Mwashyizwemo nta. Umuhanda harimo umuntu bita DJ ukumira abantu ngo nibatahe n'inkoni ibiriho. Umuntu witwa DJ. DJ. DJ se bisobanuye iki? DJ arakubita. Eh. DJ bakora iki mu muhanda? Bashinzwe umutekano. None ninde wabashyizemo iguma mu rugo igitifu murenge eh okay eh sawa rero ariko hano hano bitandukanye n'ahandi hari yo ni guma mu rugo totali niyo gitifu yatangaje abangabo barabareka saa sita DJ akajya mu muhanda akabwira ati mutaje bo babikuye he ubwo nabyo ubundi shobora kuba ari ibwirizo bahamagaye meya wa Gisagara kuri ibyo ngibyo eh ufite nomero zaharya meya wa Gisagara gatwaze twakiruye tumuhamagare rwose allo bazo bari cyumva ko tugiye kumuhamagara allo allo mwaramutse aramutse eh kaprari kimironko kaprari eh yego kabega se kwa nake zo muri tuvaho muzaje mutuhamagara ura naku nasinga na tinera oya da ni igitekerezo cyaratanze eh ko era abantu barimo bafata ibyemezo bitari n'amazi n'isi ntabwo tubakine kuko barayobya abantu niko bitekereza ariko n'indi yose kakanye rikanje eh turaza kwivuga twahereye muri ibi ngibi isaha yacu ya kabiri nibwo turi bujye mu ntanga marari minota mike aha eh twa turi ku byemezo bya gitifu twa turi kwitangaza ariko se buravuga ngo inama Kujya mu byemezo by'inama y'abaminisitiri ni byemezo ngo itangazo tangazo ariko hari ibintu bimwe ngende shaka mbabaza ko gitifu yandika bwira abantu yuko gusoma icupa utarishyura mituweli nko gusoma urupfu ko mutamwamaganye uyu gitifu ugira inama abantu be kugira ngo bagire ubuzima bwiza muramwamaganira iki ahubwo wenda shaka ko yabikoze nabi ariko ngiye ku ruhande rumwe ngira yameya ni rutaburi ngoga eh Joram Joram yes ngizina ndi ko ntari ndizi si Jerome ni Jerome izina ry'umuntu ntago bari hindura mu rundi rurimo ariko se aba ni Joram koko yes Joram ko abantu bahita berwa izina rya Mayor of Tunis aduhaye Mayor mushya aya ya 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 allo allo waramutse neza eh mukomere cyane uwo mugiti kuba mubabarire kuko ibyo yakoze urumva ko yari afite urukundo agwarubugome nubundi ibintu yakoze birimo urukundo ariko no guhita yitoza gufata ibyemezo birengeje ubushobozi bwe muri make ibintu yakoze ibintu yakoze ni nko kubona umwana w'imyaka 14 akora mariage niho kugarafite ngo tararangiza privé aha rero nikora sabore ngo dikire ikigarura cyangwa turagikuza bwakoze kandi kirehe mu isoko murarirema nta kibazo
Okay, urakoze cyane. Sibyo da? Ibyo gitifu yakoze sibibi. Ariko yakoze yafashe icyemezo ni nkuko wafite imyaka 14 ukavuga uti ngiye gukora mariage. Buryo ukoze ibyo udashinzwe ubukozi bibi. Ntabwo ari bibi. Yitoje gukora ibyiza mu gihe azaba bifite ubukozi. Kuko buriya uwashaka avati yakosoye inama y'aba ministri. Uri macho tumwite ndabakosoye. Ibyo ndabakosoye. Hallo. Waramutse neza. Waramukanye amahoro y'Imana. Zana zende mungama ni Nyamagabe. Yego ye. Ya, uri Nyamagabe. Muri macho gitifu uramuzi neza neza. Ahubwo se vuze ku murenge turegeranye neza. Numurenge muri macho icyemezo yafashe cyari gikwiriye cyane cyari gikwiriye. Kwa rimu rikuma mu rugo umurenge sinkeruka kujyamo ariko nyine kwera abana bura ari kwabibonaga ni kwa bifashe. Ariko ikindi kiza ke kwa ngena mushini wenda buri muntu wese afite kubyumva. Uya isabiki ya kuri Twitter akabigaragaza ikabuga no umuntu abereho gukosorwa na yeye kuba wamukoze nta kibazo. Okay. Abandi se ko tubyumva nuko kuduhamagara tukabyumva ngo babashyizemo atubatara nabigaragaze ariko yari yabigaragaje muri make gitifu yabaye inyanga mugayo. Nta kintu bamushinza rwose. Gitifu nakomeza afata ntabwo ari kimwe nk'abantu ba midugudu twumva bari kudukubitira abanyamakuru kandi mu iterambere dufite ngo tugezeho ari abanyamakuru umwe mwari duhaye. Sabaye. Ya kuko kwitabiryo hakubi. Ega ugere bajya gucapa mu byamakuru ari ibintu byiza. Byabiryo hakubi. Uze ko n'umuntu yirukankana urukamera. Umusozi umugita ndagupika. Haro babirukankanyije bo rero ntiyabasha no kubacika. Ninde? Baramufata wa televiziyo imwe iri hano hirya gato. Baramufata. Makubita. Uzirunga mu bihuru no mu byondo hose no mu bitaka byose. Byagiye kuri bose babireba se nabyo. Babishyize ahantu hose baranasakuje bitanga ubusa. None bandi bahondaguye inyagatare ko babarekuye bitwaye iki? Rega igihe cyose ntabwo mwebwe hari ibintu ugomba kumenya. Bitwaye iki? Bakubite nyine. None mugashaka kubigenda bite? To D. None. Ariko umunsi wa matama yawe bazayakoraho. Bazankubite nyine. Uzi ukuntu waryoha. Bazaga barebye inshuti yawe usabwa uti ntacyo mukubite. Ariko hagize nka gitifu mwe uyongoza mutabaruka kadiha. Cyangwa se reka ndebe imirenge ndibuze gucamo. Ndaca mu murenge wa Gisozi n'uwa Kacyiru usi ibiri Muhima ndi buyinyuremo Nyarugenge usi bacyagera ka kamera kameze nk'igipfunsi wagendanaga kariya kabizana kariya kirira umuntu kariya ni kabi cyane hariya ntabigeze kuhagutira barakanye ibyo huko barakitije gito rero turi hano mu kiganiro byibuke polisi imwe ikahamagara ngo hari akantu kawe twabonye hari akantu kare no gasana ka kantu ujye uvuga kuri radio wacu ukareba ugiye kurasanga niko. Halo arahunze neza ngomwe ndi ati uba mu karere ka Muhanga nanjye ntabwo ndi bwivuge izina. Yego. Ese nako kuguma mu rugo nk'iyo iri mwese muyirimo? Natwe turi mu guma mu rugo ariko uwo muntu utifu yabaye inyangamugayo nyine ntabwo yashatse kubirisha. Okay. Gusa natwe turi mu guma mu rugo kandi n'abaminisitiri ntabwo tugiye twumvira imvugo. Rero ibi bintu bishobora kuba hari ukuntu hari ahantu hose ariko twe tutabizi gitifu ahubwo akaba yakoze ishyano akagaragaza ibyitemewe. Tubagize fome yabatungiye ibitoki. Uturebere imirenge rwose kuko nakiyumvimo kandi ntabwo turayumvamo mu baminisitiri bayizi. Umurenge wa Kiyumba nturimo se? Nakiyumba nayirimo. Ndumva mutabaruka reka aze kubareba niba uzi imirenge iri muri guma mu rugo. Aragisomera rwose turimo turabakurikiranye kandi turabakunda cyane. Reba iyo mirenge tuze kuyibasomera. Buri muntu yumve. Sawa urakoze cyane. Alright, reka twibutse abantu ko bashobora kudukurikirana kuri YouTube, bakadukurikirana kuri TV One Prime, aho kanda hari radio, ukaba ushobora no kudukurikirana kuri TuneIn, ubwo ndabwira abari hanze, mbabwira nti turacyakomeza, ubwo mu isaha ya kabiri turagerageza kujya tuvugana n'abandi twumve. Hari umunyamakuru umbwiye ngo yitwa Lil Pac, n'umuzi? Ngo urumva ushaka kuba kudiha murangira gitifu kudiha hano muri quartier?
Kumana yanjye uri paka kuwe gute urumva ushaka kuba kudiha ngo nangiye gitifu kudiha muri kariti bora bagira bo bagukubise bakwifotoreza bakagabo kwifotoreje kuri Kadafi bari kunkubita kubita bageta bajya bafata arisha yewe umuntu ankubita yakubitwa n'inkuba ibyo urimo bivugisha ni imiteto inkuba